Bigenze bite, Besto? Come on, bigenze bite? Ntabwo wishimye mu maguru, urimo urarira, bigenze bite? Shabuze kankubise. Kubise se? Cyane. Agukubitiye iki se? We sha, bereka kurira, bereka ngamuhera hasi. Uretse ngo weme kutera, ntabwo umubiri uri kumva. None se ngo bigenze bite? Sha, mubwira nyine ko bigenze. Nise ngo aragukubise? Turasere, yarangije ahita ankubita. Ese agukubise mupfuye iki? Cyahise ngenda, ndabizi ko afashe. Nakubwiye ibyo bintu byo gukunda, ni ibyo gukundana, ni ibintu mva nkubwire Besto, sha, ibintu ni ibi rwose, ibintu byo kujya gukundana nakubujije. Akoze ko dufitanye ubukwe ejo bundi. Nisi iyo twigumira ko twari tumeze, ugategereza umugabo uri sérieux. Waguma muri bino bintu ntushake so, kandi ndi gukura rega, ntabwo ndi gusubira inyuma, ndimo ndakura. None se twinjye, ntabwo ndimo ndakura, usibye ko nagutegereje. Kuba uri gukura ntabwo njye nazabivamo Ariko rwose. Besto, ntukikunda wawe, ntukikunda. Ese byagenze bite ubundi? Njye mbere byakugendekeye. Afashe phone yanjye, sinzi ibintu abonyemo, ahita ankubita. Ahita agukubita.